Haleluya kushima Imana. Nje ndu muganga. Mwumvishe marubu cyangwa mabag. Abaganga bose dukorana bose barwaye mabag. Sophomore. Amen. Reka misubiremo. Umuganga wa mbere wapfuye kuri Sashka twari kumwe. Atazi ko arwaye, nange ntazi ko arwaye. Dukora byo mu France bita remise reprise handover yo mu kazi dusuzanya ntazi ko arwaye twe tutazi ko arwaye arapfa twe tugira ubwango twararwaye ariko nibuka ijambo nabwiye Yesu Yesu ibuka ahantu twasengeraga Why are you cool?
mara inyota abamunweyeho ntibazongera kugira inyota ukundi haleluya ntabwo tuzakubaho zibera umubyeyi haleluya amen hari umuntu imana yigeze ibera se mu gihe absence ya se yari imaze kugaragara hari umuntu imana yigeze ibera nyina mu gihe nyina atarahari haleluya amen hari umuntu imana yigeze yishingira ikamukiza isoni ikamukiza kumwara nahaguruke nukuri nibuke neza y'Imana hari umuntu imana yigeze ihagararira mu gihe nawe kumuhagararira uhari turamburira imana maboko haleluya umuri byavuze ngo abatabizi bo baraguma bakaruha bakuvaho tukajya he wari ho ufite amagambo option imwe gusa
yo kuguma kuri Yesu. Haleluya! Nago dufite option nyinshi. Dufite amahitamo amwe gusa yo kuguma kuri Yesu. Kubera ko yatubereye umubyeyi. Ababyeyi nabahari. Kuko yatubereye inshuti. Inshuti ntazihari. Kuko yaturengeye akadukiza isoni no kumwara. Reka tuvuge ngo abatabizi bo abatazi ibyo ngibyo baruha vuba. Abatabizi bo baraguma bakaruha. Yahamiwe twakuvaho tukanya hehe. Kari wowe Yesu. Wariho aiwe amagambo. Amagambo meza. Dukomere Yesu amashyi tumuvugirize umuntu n'umugabo. Zabrigada, Ali Zera, Twizetura.
Hallelujah. Niyo tujye kuvuga rero nona. Amen. Urumva ko tuzivuga? Urumva ko tuvuga haleluya? Yego. Ushaka guhaguruka tukazivuga? Amen. Mushaka ko tuzivuga? Amen. Haleluya. Amen. Ese mujya mubona imbaraga muri haleluya? Yego. Mureke rero mabwire ikintu. Haleluya ya mbere tujye gutera ni haleluya gushima Imana. Nge ndu muganga. Mwumvishe marbu cyangwa mabak. Abaganga bose dukorana bose barwaye mabag sophomore reka misubiremo umuganga wa mbere wapfuye kuri Sashka twari kumwe atazi ko arwaye naje ntazi ko arwaye duhana dukorana byo mu France bita remise reprise handover yo mu kazi dusuzanya hazi kwa rwaye twe tutazi kwa rwaye arapfa twe tugira ubwango twararwaye ariko nibuka ijambo nabwiye Yesu Yesu ibuka ahantu twasengeraga haleluya nibutsa Yesu mwibutsa ko yafotoye yego abari bahari murabyibuka Yesu adufotoye ndavuga rero Yesu iri ya foto amfotoye ntabwo umuntu afotoye ira foto yandura virus icyo ndamubwira ngo ngewe sinzandura bapimye wa mbere marburu uwa kabiri marburu wa mukobwa bakiyo numva umutwe urandiye ndavuga ndafashwe kandi ndi negative reka mere kubivuga ariko se murumva tutashimiye Imana ra rero haleluya tugiye gutera ni haleluya gushima Imana kuko virus iri gushira abaganga bose barwaye barakize baratashye amen ariko nge sinarwaye murumva ko Yesu yampaye vaccine sema amen amen ninge wasigaye ndi kuvura nge nyine nabandi nka batanu abandi bose baragiye muri isolement cyangwa se quarantaine iryo si ishimwe rikomeye tuko batwasenga taba man uturindi virus ntizagere mu baturage abaganga twese itwice nta gibi nge niyo napfa niyo napfa hacho bintwaye uko mwimbere ndi umutaraga sema amen amen ariko turagusabye man ntizagere mu itorero mu bakristo ntizagere mu baturage Yesu yarabikoze rero iyo rero niyo haleluya tujye gukubita ifite ngufu haleluya ariyo tujye kuvuga ifite imbaraga yo gusengera satani ni imbaraga ze zose amen amen tujye kubikora dutya rero haleluya ya mbere nabwiye ko ari yo gushima Imana haleluya ya kabiri niyo gusenya ibihome byose bya satani n'agasuzuguroke amafiri se dasobanutse ashaka kuza kutwata abanyarwanda tujye gukubita hasi amen ese turi kumwe yego tujye gukubita hasi haleluya n'iyindi myuka mibi yose Yes! Wizina rya Yesu tujye gukubita hasi. Haleluya gatatu rero.
Ese nyivuge. Iyo ngiyo rero niyo kumanura ubwami bwo mwijuru. Amen. Bukaza buka mu mitima yacu bukaba mu banyarwanda bukagenda genda. Buka kontrola. Bya bindi twumva hanze no hirya ngo bashaka gutera igihugu ngo bari kwisuganya. Ibyo byose tujye gufunga. Kubera kwa hari Imana. Amen. Mu banyarwanda. Sema amena. Amen. Twagiye rero. Hanyuma ngiye guteguza abacuranzi nangwa mwisuganya. Ha urabizi ko ntajya mbasondeka ngewe ntago nabyemeye murabona turashaje ariko turacyarimo abacuranzi rero mu mwitegura aho ngaho namwe turakora haleluya amen haleluya amen haleluya amen haleluya amen haleluya haleluya amen uwicaye ubwo murabyumva nyine nawe imbaraga ziraguhagurutse haleluya amen haleluya amen
itorero ritaha Oh,
kuba akomeye duhumurizwa n'ikimana yatubwiye iyo dutewe n'amakuba akomeye akomecane duhumurizwa n'ikimana yatubwiye Sifitu go, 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 sifitu go,
satani benshi baratsinze banumugisha haleluya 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 amen habwo dufite ubwoba dufite umwami wanesheje Yesu yaramunesheje satani haleluya satani yaratsinzwe hashimwe umwami wabami wamunesheje hashimwe Yesu yaratsinzwe satani yaratsinzwe satani turajya tuvuga ngo hashimwe Yesu yaratsinzwe satani hashimwe Yesu haleluya uyu numunsi wo kuzamura ibendera uyu numunsi wo kuzamurira ibendera Yesu wacu wanesheje haleluya imfura zo mwisi imfura zo mwisi imfura zo mwisi uyu munsi Yesu aramenya ko abera bateranye Se we made it that time. We are no. You won't be on the job.
kuba Hallelujah. Hallelujah. Bintu bya Yesu biraryoshye. Bintu bya Yesu biraryoshye. Wasenyutse
mbonyu wanga ni wikorogota yewe sabaru musimu nari geze kuwao zane zerwa ngezi wacho iyo mishuru zane zerwa mbonye bose abo twatandu kanye zane zerwa mbonyu wanga ni wikorogota yewe sabaru I'm a